kuri yo namenye ko ibiciro ari 2-5 abantu bagira ubavu kuri match ya Lyon na Marine 2-5 amache Marine yagize 2 amache niyo 2 Marine ariko bya regera nabakunzi hari ya Rubavu yagira abakunzi kuri Kiyovu rero nari mbyibagiwe ni 2-5 witwaje 5 witwaje inoti 10 Rayon Sport ihagaze neza umufana agenda ari mwinshi match irakomeye kubera iyi mpamvu Rayon Sport isaro ry'Inyanza gikundiro cy'abareyo mache abakinyi ba Rayon Sport bose bamiri bari tayari ngenda Imana umutoza nashaka azamubanza ese Inyanza akiri mu cyose niba yarakize ntunyobye arahari ni mutaraga oya gikundiro yasubiye ku ivuko yakinye iminota yose 90 simbyibuka simbizi hagira umuntu bari batubwire nge se narindi kuko ngenda Imana aramutse yarakinye iminota yose cyaba ari kimenyetso simusiga ko umutoza mushaka igihe kinini bamaze bamutegereje abafana ba Rayon ngenda Imana yakize neza ameze neza yashaka igikombe ngenda Imana abantu mutubwire ngenda Imana ameze neza ari tayari bikomeye abakinnyi ba Rayon nta mukinnyi numwe uri mu mvune niko iyi internet nayo ni ikibazo gikomeye internet kazuba tangiye kugusha muri file rwose urumva oya ntacyo birakunze ndabona Rayon Sport onana yatangiye imyitozo ameze neza Rafael Osalue Olise arakoze cyane ngenda Imana yakinye iminota 90 Augustin Jeje ni inyongera na yara iki muzima nta mukinyi wa Rayon Sport umufite imvune kazuba Augustin Jeje okocha iyi axe ayo iyi axe ayo ko bikomeye Olise rwatubyaye hano ngenda Imana hano asa mu kirere ku mutwe bose ugira ikibazo mitima yinjira mu cyangwa Samuel muzamumbwira ibi bintu ko bikomeye kane ngenda Imana gatandu rwatubyaye hatari yitwa Hemedi umuyobozi w'abafana ba Kiyovu Sport ubutumwa ngubu bwiza bureba bibi nabandi 10-15 Marine ya Chimaka nayo ikoze nayo partenye 2-5 10-15 kuri Rayon Sport rero attention biganiro para mutonetse rwatubye ese uya si cyagiye tubwiye ko yari yagiye kwivuza se n'ubyibwo mbere yaho rwose iyi match ya Marine ngo ashaka kutayikina Hacyo bitwaye nagamo Samuel na Eric. Rayon Sport ifite ikibazo muri Axe Itima. Bari cyo cyumwe. Rayon Sport niba hari imyanya ifite idafite ikibazo na kimwe. Ni muri Axe. Na rwatubyaye niba shaka baba muri. Rwatubyaye niyo yaruhuka. Bayi baretse kumugana. Wowe rwatubyaye ari match mutegereje ku itariki kuri juru ya 9. Apo kuna mutatangu. Apo Rayon Sport na Kiyovu. Yo match nyarugenge ku induru zizavuga. Icya kabiri. Rayon Sport na Kiyovu zigiye guhura mu gihe kingana n'ukwezi kumwishure byiri. Barakina ejo bundi barakinira 5 miliyoni 5 nazava kubibuga bayagabagabana turaje turigarukeho naryo musanze niyo bayisaza bonye bare kuri june ya 9 apo rwatubye ni wakenewe izindi match coach nushaka nusu mutu nusu cumbu umuteretse hariye shyiramo Samuel cyangwa mitima ushaka bose bari hejuru na uri hasi na Eric Nyenda Imana yagarutse nyiri rugo ak mediane yawe wiyihindura we wibihindura amakipe nka za Marine zo ya domina kuri possession ntabwo Marine zaza kukudomina ni Rafa Jeje Okocha ugura ushaka kwiruka ushaka gukura mu mazi we byihorere wiyobya masters amo kuri derby match ushaka ku block akazungu none si ekipe domina kuri possession master turamukira mu bigende ku bitandukane nta afite umuntu warwanya nacyo oya reka biganira tubwire kuko ari kina tumva itimana nshaka ko nta afite umuntu warwanya master kenewe ryari akenewe ku ekipe domina Rayon Sport kuri possession ya baro ariko ikipe Rayon Sport domina master aza gukora mikitima tubwire nyine wo kubyumva ni Rafael ni Jeje Okocha Rafael Osarue Olise ni computer mbirizi urumva ngo ni computer eh urumva numuntu bita umuntu bita Ndekwe wich Breze na gihanze wizana Breze mu kibuga shyira Breze yera kuri bande tushe ari mu ikipe y'igihugu afite ubyo byihorere by'ikipe y'igihugu byihorere none kwaza akawubura hanyuma butatu butagatifu bwa rembere batatu b'imbere uruhande rumwe ni Paul Were Hwasong cya gisasu kiremere cya kirimbuzi hanyuma urundi ruhande rufite nde Andre Esombe Willy Onana MVP icyenda. Most valuable player mzee wa Locomotive Fan icyenda haracyari kibazo sindamenya ngo ninde Kamara yaserebuye yashyize file zasetse penalty bari bayikuye ese nari marashyira file
umuntu uri mu bishimbo n'umuntu bita Traore urashyiramo urashyiramo Traore abantu mwanya urumva ariko Kamara nubwo abantu njye nabisubiyemo Kamara iri ya penalty yateye niwe wari unayiteje nubwo ari karakana kayinduye baro Kamara yafashe baro yinjira mu ba defenseur bangara tanga pass Kamara ni numero 9 ntawe barwanira assiste ahita karakana karayitwara karayihindura ijya ariko ni n'umunini wari wakoze travail comme etima ahubwe urizo ni Kamara cyangwa n'umuntu bita Isen bose file barimo barashyira file barashyira monde itima keretse Kamara ni munani itimana kereka niba Kamara bitaraza ariko niba Kamara ni Kamara ni ubanza Kamara kuri point itima Isen ni mu bafana ejuru Isen na Kira Isen mu bafana itima ejuru na Traore bakire mu bafana rwose nibonana ibumoso Kamara hagati ku 9 7 Powere ibyo birisobanuye hagati abanyamahanga ni babiri ni Rafael na Mbirizi abandi bose ejo muri tribune iramanuka na bingahe murera bitego bingahe itatu ganejuru ganejuru ntarakira ariko inde ganejuru ganejuru arakize ni muzima byihorere we nawe ngo bose ejo barakoze nta mukinyore udahari amahe Lyon Sport iruzuye ni nka Kiyovu nakubwiye nta mvune nta rwitwazo ni ahandi umutoza abafite ibisubizo ijana kuri bench kazo ndashyira mu uyu ndashyira ubwo ntituvuze Arsene nawe ukiri kuri bande tushe yariyo ntituvuze bande ba Breze nituvuze bande bose ba master baraho nituvuze bande ni benshi Marine yakani ariko gukanira kwayo ifite abana usigaye ni Chris isanzwe kanira reyo umuntu usa usigaye ni Chris Rushema Rushema Chris ni wewe nyine niba ntibeye izamu cyogora reba ririmo wa muhungu biteritsi wabiranduwe muri APR bivuze ngo abareyo muri bumanuke mu karere ka Rubavu ni ibihumbi bibiri manukana bitanu icumi cumi na bitanu ibihumbi bibiri ni bibiri Marine na Jara binyoreje rwose wa Marine ndahiro amacha ni bibiri bibiri bitanu icumi cumi na bitanu ngirira ndahiro ko bari busigana na mafaranga amacha z'amatsiko ebyiri amacha ziraremereye bari amacha z'amatsiko biganiro ariko mundebe kuri gahunda biganiro zose ni kwa gatandatu tariki zose ni kwa gatandatu biganiro ariko Marine iroroshye biganiro Marine iroroshye ngirira ndahiro ko bari busigarana amafaranga atayihanije ni nkatatu wikitse ngirira ko bari busigarana amafaranga yo bazayabona ese ndahiro ubutumwa bwa Itimana ari kugwa wapo bari bahoze bambwira ngo ninde uzagenda ngo ninde uzamanuka Marine iroroshye abafana bareyo bagomba kugera ari benshi kuko reyimeze neza benshi 9 ku 9 n'abafana ba Kiyovu ndahamya ko nijya mu ntara bagomba kuzura regionale Kiyovu nabo bagomba kuzura regional nayo nijye no mu ntara bazaba bahari benshi uko bagiye Musanze sezeshize Marine izabona amafaranga ari abarubavu abafana reyo birubavu n'ishyano ryose hari zakina samedi cya dimash ni samedi zose wabirebye neza ego tari kimwe zose ni samedi match iri Kigali yo nyine ku kumweru ni polisi yonyine na gasoje iyo mipangire sene kwipfuye ko ari bintu tukavuga reka tugaruke mu kanya abafana zikina umunsi umwe tujya no kuri Made in Ibi bitasanzwe muri Rwago byagarutse tugorana na polisi niko yambwiye zera yipiga kwa ni cyakora yo yambwiye ngo yadutsinda mu gitondo ni mu gihe yajya Kigufi niwe ari Kigufi ahise gari bifitiye bibiri byayo polisi ngo yikubitira ishaka hose polisi ati dutse ariko rayo yaba yiteguye neza rayoni niyo mpamvu navuze ni birimo kumpa amatsiko match ya Rubavu uretse ko Rubavu ari na kure ntago nagira Rubavu nzaba ndi regionali kuri Sanaheze na Kiyovu Sanaheze na Kiyovu irakomeye Marine ni ukwikarakasa ariko Marine nayo wamgani ni izina ryo kwamenyera kugora ariyo Moreri zahitira ariko ubundi reyo ifite bitatu ariko tension yari Marine imaranye igihe oya ubuka ngo ni Marine ingingo ndamwemera ni Marine y'abana ba Rudifa bari ingingo yakina hanze abantu 8 yakina hanze hari ingingo azi gukora block nibyo nanye ngubwira ngo niwe muntu igitego nibyo ngubwira ngo Lyon Sport izatandika Marine mu buryo bwo naringize ngo rabe ngo Marine ngira komeye oya Marine iroroshye Marine iroroshye reka tubwire ko turi kumwe na Kigali Leading Tivet School aho bafite amashami arimo 9 n'umunani Rwanda yari yasenyutse sirejye kwikoramo abakinnyi benshi ko nibuka bibiri kabiri Rwanda yari bagiranye ihubwo niyo kera mu makipe adushobora yo itarimo itarimo akoza Marine igigira umwe hari kwayo kajya kubona kabonera ku nkobotse yiziritse kugikura nkota cy'ikipe ikagitera Marine yabangamiye Kiyovu umwaka ushize ku buryo yayikuyemo mu cy'amahoro iyitsinda murare returu ku munsi wa nyuma Kiyovu Sport niho yijajaye ariko byasiga nk'ibya byarahombye ariko Marine ikunze kugorwa n'iminsi ya mbere ya shampiyona nk'ubwo bakinyi bayo twabonye bagera mu munani babanzagamo bagiye
Kazungu nanje ntacyo nyijeje nimpa mumbwi ndahiro SG nti ndahira amafaranga yo muzayabona bareyo bazayabazanira ariko ke amanota amanota biragoye Samarini yakeneye cyane kubera yuko championa hariyo Marini maze gukina match zinga yakinye match ya Espoir irayitsindwa Marini ifite rimwe ngira ndo ifite rimwe mikino itatu Marini ashaka kufite nota rimwe eh kwari rike